kuva uwo munsi numva nishimiye Imana ko yamenye kandi ko inkunda ubwo ngubwo kuva uwo munsi ndeka kuryamira amakaranda yajugunya hari n'uwundi twiyeze guhura ambwira ati umwana wanjye arwaye izanje nambwira ngo nzashake pome icyo gihe pome zari zarabuze mu kwezi kwa kabiri muri 2019 amapome yarabuze ahantu hose arambwira tuzashake pome uze dusengere umwana wawe akire mpageze nawe ashaka kunsamba nyandabyanga abanye nanjye banyirukana ari ninjoro ariko abantu b'Imana baracyariho nshimira abantu bose bagiye bamfasha tangira twibwira nitwe ku bw'Imana Zahara abantu ntuye rwatabura ndi umukristo wa ku kavuvu mfite abandi umumama w'abana babiri ndi umufiyemere nako mfite abana babiri abana bawe ni bakuru umwe ni mutoya ufite imyaka ibiri uwundi afite imyaka icumi Zahara ufite izina ry'abayisilamu yego nitwa Zahara uracyari umuyisilamu oya ntabwo nkiri we ubu uri umugi ubungubu ndi umukristo umusilamu umukristo ntabwo byagugoye kuba umukristo byarangoye waduha ubuhamya bwawe ukuntu byagenze ukuntu byagenze guturuka ndi umwana nari umusilamu nyine nza guhura no umaze gukura amaze kubyara ubwo amaze kubyara umwana wa mbere akajya arwaragurika naje kwakira naje kuba umukristu nsa nk'ubivanze kubera bwa buzima utamenyereye ndacanga nyine ndabivanga nza guhura n'umusore turakundana dukundanya ahita ntera inda ntari nabihagararamo neza mbese ubwo bukristu bwanjye ngo mbuhagararemo wari ufite nk'imyaka ingahe nari mfite 21 ku mwana wa kabiri uyu wa mbere kuko niwe uri kuvugaho oya nakijijwe ku mwana wa kabiri nakijijwe uwa mbere afite imyaka icumi nakijijwe rero ntwite inda y'umwana wa kabiri ubwo umwana wa mbere wamubyaye afite imyaka ingahe namubyaye afite imyaka 19 abo bana ntabwo bahuje ba se nagize amahirwe make sinabana nabo barazaga tukabyara bakigendera nta kibazo dukomeze ku buhamya bw'ukuntu wakijijwe naje rero gukizwa ntwite uwo mwana nibwo navuga ngo nabihagazemo kuko nahuye n'umumama muhura n'umumama mu muhanda ampa ku makuru arambwira ati wowe uzaba umukristo biki n'ibiki ambwira uwo ampa amakuru y'ijuru kwa arambwira ubuhanuzi ntabwo nari nzi ibyo ari byose nari nzi uko Imana ivuga nta kintu na kimwe nari nzi ubwo ngubwo ndakizwa ariko nkizwa n'ubundi nabwo nkifite gushidikanya najya gusenga nkasenga navayo nkaza nka sari ubwo ni nako nari nageze igihe nubwo nari meze gutyo ariko hari ikintu cyatumaga ndyama sinsinzire naburaga ibitotsi n'injoro mara amezi agera muri atatu ntasinzira umubyeyi wo mu rugo arambwira ati uzafata ikara uriryameho ubwo urumva nkajya gusenga ariko nanaraye ku ikara ubwo ngubwo nzamutse rero ndi gusengera aho ngaho umuhanuzi
uzuye umwuka wera agira ifuhe yenda no kunkubita arambwira ati na soni hamya umusiramu cyangwa umukristo abantu batihannye abantu barara hejuru y'amakara ni bande ndihana ndihana kuvuwa munsi numva nishimiye imana ko yamenye kandi ko inkunda ubwo ngubwo kuvuwa munsi ndeka kuryamira amakara ndayajugunya ese amakara uvuga naya makara asanzwe na makara asanzwe nese ufata gatoya kamwe gatoya ufata ikara ukarishira munsi y'umusego iryo ari ryo ryose hari abantu bararira amakara hari abantu bararira ibyuma hari abantu bararira imisumari bashaka uburinzi none si ikara rigufasha iki rigufasha kukurinda yuko rigufasha kukurinda urumva niyo myizerere nari mfite icyo gihe rikurinda iki ndikurinda imbaraga zituma udasinzira imyuka mibi ubyanze bikunze urumva ntago ari imyuka myiza yakubuza gusinzira ubwo kuva icyo gihe ndihana ariko noneho mpitana nahamya numva ngumye mu murongo umwe uko mbere narabivangaga kuko ntago numvaga barokora ibyari byo waranayimbwiraga nkavuga ati reka murokore si ibyo ni ibiki narabapingaga mu rwego rwo hejuru ariko ubwo kuva uwo munsi niyo tariki mpita ndeka kuryamira amakara nsenga Imana nkafata amazi nkayasengera amazi nkavuga ati Imana hinduka amaraso ya Yesu Kristo mu kwizera ndayihamya mbona Imana na kuva uwo munsi amahoro nagize kuva uwo munsi nagize amahoro adasanzwe nagize amahoro kuva uwo munsi nagize amahoro mu buzima bwanjye ntabwo ndongera kugira ntabwo ndongera kubura amahoro kuva aho nakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza ku buzima bwanjye na neze saa numva naragize amahoro kandi sindyama hejuru y'ikara nzimya itara nkaryama nkasinzira nuko ngenda mbona Imana ariko hakaba uwo mwana wanjye w'imfura yarageze nawe yararwaye nkajya kuvuza nkavuza mu kizungu nkavuza mu kinyarwanda mpaka nageze naho ngera ku mudokotera umudokotera arambwira ati umwana wawe ntacyo arwaye uzamugarurira arwaye umutima ariko ubwo urumva kuko nari maze guhamya nari maze kumenya ko hari imbaraga zindi ziruta izindi ziruta iz'abantu ziruta iz'abapfumu njya gusengera ku mupapa bita Papa King uwo bita Bimenye Theo yasengeye umwana arakira numva nabwo mbonye ubundi bwiza bw'Imana Nyuma yaho nkomeza nguma mu rugo mbihisha nza gutwita iyo nda nza kuyibyara nabwo mbona Imana nahuye n'imitego myinshi mpura n'abakozi n'umukozi w'Imana arakarambwira ati uyu mwana utwite ntabwo arimo ntagaragara ariko ndavuga ati se ibi bintu bibaho njye nakoresheje teste umwana arimo uwo mubyeyi ni umukobwa yarakira umukobwa arambwira ati gura ji uyinywe ji arayinywa amera nk'uyirozi arayitongera ji ati nugira ikintu ubona nubona ikimenyetso ukabona ikimenyetso nutaha ukagera mu rugo ukabona ikimenyetso umenye yuko ari uko Imana yabishatse ikimenyetso nari kubona nta kindi nuko nari kubona ivuyemo yari inda y'ukwezi kumwe aka kana gatoya ariko uko ambwira ngo antongere ibintu bibi njye sinkore ku nda yanjye ngo nyitongere uwo nguwo ngo ni umukristo nahuye nawe nkikizwa harimo mu muryango mu kivugana byo bimeze bite kugeza ubu nakomeje nsenga Imana hari igihe bangeraho baje kureba nk'amateka yanjye ukuntu mbayeho baje nko kureba ko ntaba narapfuye cyangwa nenda gupfa ariko murabibona ko nsa neza cyane rwose nukuri ndashima Imana ibintu biragoye udafite Imana buriya nta buzima wagira ibintu bya mirenge ariko hatarimo Imana ugasanga urasebye ugasanga urasuzuguritse ariko mu by'ukuri ukuntu mbayeho biragoye ariko imbere y'Imana hari ukuntu impisha bikemera niko gusa gutya bankoreye inama tuvuga ati nimba naraguhamije nkaba naragukoreye ufate ibiganza byabo ntihagire unkozeho n'inkoni ntihagire n'unkozeho n'urushyi niko byagenze nabonye Imana n'ukuri ndayishima
yumve iri mu ijuru yumve ko nyishimiye Yesu shimwe nabonye Imana rero nabanye nanjye banyiruka nari ninjoro ariko abantu b'Imana baracyariho nshimira abantu bose bagiye bamfasha nshimira umubyeyi witwa Mama Bobo Imana imuzamuha umugisha iri mu ijuru nubwo tukiri mu isi Mama Bobo yanjye yabanye nanjye Mama n'abavandimwe banyirukanye bakanyirukana nk'imbobo bakambwira bati aho kugira ngo wowe uzabone amata aho abantu bakaboneye amata wowe ntuzayabone ariko nshimye Imana ko nyira amahoro nshimye Imana ko intambara zose bagiye mu bapfumu kugira ngo ngaruke bamfungirana mu nzu ngarutse kugira ngo ngaruke ariko ndabanga ndababwira ni Kristo nahamije arampagije umvura urugendo nahuye narwo ntabwo byari byoroshye ari abo mu muryango wa Islamu barambabazaga n'abakristo nabo bamwe nabo bakambabaza uwo yari umuhanuzikazi nta wundi mwigeze murase muri urwo rugendo rwawe kuko ndakeye kubimazemo umunsi bimazemo igihe kingana gute mbimazemo imyaka itatu muri iyi myaka itatu umaze mu muryango w'ubukristo undi we na pasiteri bange bavuga uti aba pasiteri nibo bambaje kurusha abandi hari uwo nguwo wari ushatse kunkuriramo inda hari n'ubundi twigeze guhura ambwira ati ngo umwana wanjye arwaye izanje nambwira ngo nzashake pome icyo gihe pome zari zarabuze mu kwezi kwa kabiri muri 2019 amapome yarabuze ahantu hose arambwira tuzashake pome uze dusengere umwana wawe akire mpageze nawe ashaka kunsamba nyandabyanga byagenze bite yarambwiye ati hari ibintu yakoraga yantumye amazi none yaragufataga akagusiga nko ku mubiri wawe akakubwira ngo ibyo ubona ngo umenye ko ari imyuka mibiri kukuvamo urikumva ati ibyo uzajya ubona umenye ko ari imyuka mibiri kukuvamo ati ubwo niko no ushobora no gukuramo ijipo bikagenda kuriya ariko Uwiteka yarahabaye arandengera icyo gihe mwari muri he twari turi mu cyumba cy'amasengesho uwo mupasiteri abona njye ariko mu mutima wanjye nkavuga ati mu izina rya Yesu rirakomeye abantu b'Imana aho uri hose nubwo waba wowe uri umwana mu gakiza nubwo waba utazi ibyo urimo inzira urimo ujyamo utari wayimenya neza ariko wahamije abakurwanirira amasaha yose ubwo rero njyewe yari afite izindi mbaraga akoresha nanjye mu mutima wanjye nkahamya Yesu nkajya mvuga ati mu izina rya Yesu mu mutima rero bariya abantu bakorera shitani iyo ufite imbaraga zivuga ngo mu izina rya Yesu urabanesha ibyo narabibonye naramunesheje wacika intege ahita ambwira ati ndabona utari kumva ibyo uri kumbwira igendere utari kumva ibyo ari kukubwira yego icyo gihe mpita nigendera n'umwana wanjye na nimero ye mpitanye si burumva ntago ngo navuga ngo ni umukozi w'Imana ahubwo ni umukozi wa shitani ubwo muri ubwo buzima nkabaho nihisha nkiri mu rugo urumva byari bigoye n'abana babiri no mu rugo batangiye kujya babikeka urumva byarandyoheye nkahamya Yesu umuntu wese nzi nkamubwira ni Yesu agira neza uko mbivuze no mu rugo bikahagera kwihisha birananira numva birandyohanye ntumva mu buzima bwanjye nubwo nkiri mu basilamu nkumva Yesu yangiriye neza njyewe mu rugo hageze kugera ntwite haza umupfumu ariko ndashaka kubabwira imbaraga z'Imana haza umupfumu asengera ajya mu cyumba cye azaragurizamo ubwo hari uwundi hari umukecuru n'ubu ngubu nkikizwa ku mana yo mu ijuru Yesu hari umukecuru nkikizwa yahise aba umusazi wo mu rugo ibyo ndabivuga nshize amanga
imbaraga z'Imana ntizihura n'imbaraga z'abapfumu n'iz'abarozi. Imbaraga z'Imana zimira izindi. Ndavuga imbaraga nabonye. Ati wabonye imbaraga z'Imana gute? Mu rugo hazaga abapfumu. Mu rugo hazaga abapfumu njye nari narakijijwe. Ubwo mu cyumba kimwe hakaba harimo umupfumu nanjye hakaba harimo mu cyumba cyanjye nkaba ndi umupfumu wa Yesu. Ahangaha rero mpavuga numva Imana yaranshimishaga muri ubwo buryo numvaga bindenze Imana yangiriye numvaga irimo irampa imbaraga zidasanzwe zitari izanjye. Umupfumu agatongera akavuga turiya mwana w'umukobwa uri hano afite ibintu byinshi ntabwo bakamunyereka ngo uriya se nta kintu wamufasha ngahoya ngo uriya ngo kereka abaganga benshi nibo bamufasha. Urumva njye none nsenga Imana ndi mu cyumba cyanjye umupfumu nawe ari gupfumurira mu kimbudi kuko bari bamuhaye icyumba arya akajya anarara. Ndavuga tuwite nimba ari wowe nakurikiye nshaka kunyigaragariza muri iyi nzu nta mupfumu nshaka nagende mu izina rya Yesu. Umupfumu yaragiye yagiye yahise agenda ku kanya se byagenze gute? Umupfumu namucaga nta nubwo namusuhuzaga navugaga ati mwiriwe nkikomereza kuko njye nari maze kwisobanukirwa nari maze kumenya imbaraga mfite nari maze kubabazwa n'abakristo nari maze gushaka Imana ku giti cyanjye nubwo nkijijwe mu gihe gito nabonye ibintu byinshi nari maze kubona imbaraga z'Imana nanjye ndimo ko nanjye yansanga ko Imana byageze igihe kuko mu rugo ubwo mbere y'uko abo bapfumu baza ndi kugenda mbikatakata bantumaga ibitaka bakantuma ku masambu bakagira gute nyikizwa rero nagize iyerekwa mbona urumva mbona ndi kujya ku isambu ariko nkabona ndi kumwe n'umwana wanjye mukuru dufite bibiliya abandi bose barasinziriye ndavuga mbona ko hari ikintu Imana imbonamo kuko biri kotse ntabwo nari nsinziriye ariko abambonaga bo mu rugo babonaga narapfuye barampemukira barambabaza ariko nkabirwanamo intambara nziza njye naje kugeza igihe bakubabaje gute baguhemukiye gute icyo gihe bamaze kumenya ko nabaye umukristo noneho nabyaye ubwo ndi kwihuta naratwise ndanabyara nabyariye mu rugo njye ndakubwiza ukuri nabyaye mama wambye yaravuze ati ndumva n'isombe ntayimuha ndumva n'igitoki ntakimuha ariko nabonye Imana yarabimpaye kubera Imana byagenze gute nabyaye yaravuze ati umwana wanjye abo muri tadi njyewe kuko nari nasize bibiliya mu rugo bibiliya barayibona no gufata bibiliya byari ibibazo no kumva indirimbo kuri radiyo y'ijambo ry'Imana byari bikomeye ntabwo byari byoroshye ubwo nagiye nyine nagiye ubwo ngubwo mama twabaye tubanyaho nk'injangwe n'imbeba aranyanga nakora ku mazi ati reka nakora ku mbabura ati ntuzongere gucana uri umukristo tutazajya turya ibintu watobye mbigicibwa ariko nkazajya ngira umurimo nkora mu rugo nkigendera nkazinduka nkabatanga nkakugira ikintu nkora nkahita nigendera ndababazwa nkore numva nanjye ubwanjye ndiyobewe ariko hamwe na Kristo ampa imbaraga nkabibamo nkabyibuha nkabibamo nkasa neza nkabwirirwa njye natunzwe n'amazi igihe kinini mfite uruhinja nkanywa amazi nkavuga ati Imana aya mazi yahindura igikoma aya mazi yahindura isombe aya mazi yahindura ibyo kurya ahindura intungamubiri z'umubyeyi Imana ikanyumvira iri mu ijoro ikabikora naje rero kugeraho ubwo buzima nubwo nabaga nihanganye mu rugo ntabwo byamushimishije mama aravuga ati uyu muntu ngira gutya amafaranga abakayagabanya akagabanya abandi bana amafaranga njya akanyima ntakopfure ntarire ntavuge kandi agakomeza akabaho bimeze bite ankoreye inama ndareba ndivuga ati wite nari mvuye gusenga hari ku cyumweru
ariko uwo munsi Imana yampaye imbaraga zo guhamya kuko nari naratinye guhamya mu rugo nkavuga ati nzajya he nzaba he mbese aba bana nzaberekeza he nkabona ubuzima n'ubundi mbayemo uko biri kose ubuzima mbayemo ntabwo nishyura inzu nkumva ubwo buzima bwo kwivanamo nkumva ngo ndi umukristo nkumva ni ibintu bizaba bikomeye cyane rero nyuma y'ubwo buzima bwose nacishijemo nemera guhamya numva imbaraga z'ijeri zirambwira ati mpamya nutampamiriza imbere y'abana b'abantu nanjye sinzaguhamiriza imbere ya data uri mu ijuru iryo jwi ndaryumva ndababwira imbaraga z'imana ndahamya bankoreye inama ingana nkikitse abantu nk'icumi baba harimo abashehe barabakoranya barababwira ati dusobanurire urumurokore urumva barabwira ati dusobanurire umurokore ndababwira nti ndi umukristo ntabwo ndi umurokore kuko abarokore nari maze kumenya abari bo kandi koko ndi umukristo ntabwo ndi umurokore kuko umukristo yabeshya umukristo yashinga akabari umukristo yakwiba umukristo yatubura umukristo yakubeshyera ngo Imana iravuze kandi itavuze umurokore plito yavuga ngo iravuze kandi itavuze ntangije mu rugo baranyirukana noneho ntangira noneho urugamba navugaga ngo narurwanye noneho ndarutangira ndarutangira urwo baranyirukana n'utuntu twanjye banyirukana ntanageze ni mu cyumba ndaramo bahita bagifunga ibintu byanjye babijugunya hanze ariko nari mpari baravuze bati uyu munsi nshobora kuhara nari nabahamirije nina bwiye ngo ndi umukristo barabijugunya ibintu byose babitahanze ngo bwagenda abakristo bawe baba mu bane hano ntabwo nta mukristo uhari nta murokore uha abagenda mu barokore bagenzi bawe ubwo urugendo rutangira gutyo na n'aka kanya cyagenze gute umaze kugera hanze maze kugera hanze ubuzima bwarandiye ariko uwo munsi nabonye Imana abantu b'Imana baracyariho kuri Imana ijya ibaha umugisha Imana ijya ibaha umugisha buri muntu wese witanze ku bwanjye hari abitanze batanzi hariho abanzi baritanze mbona ubwishyu bw'inzu uwo munsi mbona aho kurarana n'abana sinarara hanze ariko baze ngo iyo nzu ibayemo gute iyo nzu nayitangiye nta kanya nta sahani nta ariko uko bugenda bucya mbona Imana twabanje no kurara hasi hanyuma bigenda bite hanyuma ubwo tudakomeza turihangana dukomeza dusenga Imana dukomeza tuba mu buntu bw'Imana ufite ikiro cy'umuceri akaduha ufite ikiro cy'akawunga akaduha uvuze ati njye muri hiyo ku kwezi ese wumvaga bitakubangamiye kuba muri ubwo buzima kandi mu rugo baragufataga neza ntabwo byabura kukubabaza ariko kuko ubuze icyo ukurikiye Imana n'ihemba numvaga ko muri Imana izaguhemba numvaga ko Imana hari icyo izankorera na n'ubu ndacyayitegereje nubwo bigoye gusa Imana irahishira abantu Imana irahisha ndabyibuha ntabwo ari gutya nanganaga wanywa amazi Imana igitanga umubyibuho utandukanye n'ibindi hariho abantu bazi ngo kubyibuha ni ukurya Imana iraguhishira Imana iraguhishira ikakubyibuhe simeze neza nanjye uri kubireba nyine ni neza ariko na n'aka kanya wumve ko ntacanye imbabura ariko ndimo ndayivugira uyu munsi mbana n'abana yego ese abana bo biba bimeze bite ubwo ngubwo abana nabyaranye n'abagabo babiri batandukanye ariko baka kanya tuvugana mbase nta bushobozi ubona bakunze abana babo ariko ni ukwihangana none ku cyifuje gutanga buno ubuhamya nifuje gutanga ubuhamya kugira ngo abantu bahuguke abantu babe maso abantu
barebe icyo bagomba gukora bubaha Imana kuko njye nabonye Imana nari nzi yuko nimvi wacu nzamera gute se hashize umwaka n'igicu mvuye iwacu ndasa nabi se ni ukuri nkomeje abantu bafite ubwoba abantu batari guhamya ndabizi hari abantu batari guhamya bihishe bameze nkanjye ubwo butayu baburimo ariko nababwira ngo bazavugira Imana nayo izakora ese turimo tuanasoza ngira ngo baza akabazo k'amatsiko uri umugore mwiza umugore wo kugaragara neza pe ese ko bimwe bivugwa muri iyi minsi cyangwa se bikunze kuba yuko hari abahanuzi bamwe na bamwe bashuka abakristu babo wowe ntabwo byigeze bikubaho cyane kugaragara neza njye mu minsi ishize ni ukuri Imana yarandengeye nyizamuriye icyubahiro nyizamuriye icyubahiro Imana yanjye iri mu ijuru yumve ko nyishimye ikimpaye umutima wo kuyubaha no kuyitinya nahuye n'umuhanuzi numva ngize umubabaro arambwira ati gute umugore usa nkawe abahantu nka hariya njye narakurebaga nkakwibazaho ariko nkavuga ngo wenda ufite umugabo nibwo buzima bwawe nyine nkaceceka arambwira tuzi n'ibindi tanga umwana uwo ni umukozi w'Imana uzwi ntabwo nshatse kumuvuga tanga umwana ubundi urebe ukuntu cyo nkushakira umugabo uri muri Amerika ahita aza imodoka witware nkavuga ati se ko nari nzi ko uyu mwana ari wo mugisha wanjye ati uwo wita umugisha ni igiki yansuzuguye cyane ati uwo wita umugisha ni iki ndavuga ntiwo nita umugisha n'umwana wanjye naboniye he ibyiza byose n'ibibi ati reka ati se ubu ngiye ko mbyaye abana bangahe umugisha ko ari uyu nguyu ati ntuza zibeshye ngo ntange umwana w'umugisha nta mwana w'umugisha ubaho ngo shaka isi iby'ijuru byo ntabwo turarigeramo aransuzugura ku buryo biteye ubwoba nabwo numva ngize umubabaro ndavuga ati se uyu ni umuntu w'Imana ampa n'amafaranga pe ariko kubera ibintu yari yambwiye ubwo ndi kubica mu make kubera ibintu yari yambwiye numva umubabaro ndavuga ati se aya mafaranga ntabwo ngomba kuyarya ndi umwana w'Imana reka mbe ndetse ndashonje ndababaye ariko ati nzaguha n'imyenda wambare nzaguha imyenda uve muri ubwo butenge bw'ibyo nari nambaye igitenge cy'insumbane mpetse n'umwana ati nzaguha n'imyenda wambare ureke kwigira gutyo uri umugore mwiza usa neza kandi ubwo ngo ni umukristo tujyana mu ijuru ati nzaturumva wowe ati nta mpamvu ati uzansubize ko ikibazo wagikemuye nyuma y'iminsi itatu nta n'umunsi waciyemo ahubwo nasenze Imana ndasenga bya bitanu ndabireka ategereza ko nje kumubwira ngo umwana naramutanze kuko nicyo cyifuzo yari afite ngo ubundi amere njye Imana imbabare nabonye ko ari nko gushaka kungurisha kubera iki ko nabitekereje kuko nabonaga ari njye ufite agaciro kurusha umwana ndetse yabwiye amafaranga niba atari ibanga yampaye 5,000 abiguha kubwira ngo ukize ngende mbe nifashije njye ubundi nzamuha igisubizo wamuhaye icyo gisubizo sinambwiye ko bitashoboka kuvubwa kugeza ubu uyu munsi nta nubwo ndamusubiza bite ni byiza ibyo yanyemereye byose nta na kimwe yampaye byahise bihagarikiraho byahagaze kubera yuko wanze ibyo ngibyo yego ariko ubu umugabo uvuye mu ijuru ahari numva njye bari kubyemera oya Imana irantunze kandi ndacyari mu buntu bwayo ariko urashaka umugabo nawe kandi mwiza oya umugabo muhabwa n'Imana nta kibazo dusoza noneho karagaciyemo dusoza uratanga ubuhe butumwa ntanze ubutumwa ku bantu ko birinde amarangamutima y'abahanuzi abahanuzi hari abahanuzi bakorera baba bafite umwuka w'Imana ariko hari n'abandi barimo babivanga abo ngabo Imana yo mu ijuru ibandinde ibarinde n'abandi bantu banjye n'abo ntazi kandi ndabamenyesha yuko Imana ikorana n'uyu munsi iracyakora
yamvanye mu basiramu n'ibindi zabikora yego cyane Imana irakora byo kandi ni ubuhamya bwinshi dufite bugiye butandukanye ko Imana ikora bakunzi ba Bwiza TV rero murabyumva yuko uhamya bw'uyu mama wabaje kandi cyane ko afite abana babiri ari kwibana ari kodesha inzu abana bakeneye kwishyura amashuri numva ko ari ibintu bigoye cyane ko ari n'umumama ndetse mpa icyubahiro cyane mu mubarira abana ari bonyine uyu munsi mama nagira ngo utange nimero niba ari umuntu wifuza kugufasha azabyishe kuri nimero yawe yego urakoze nimero zanjye ni 0783 0783 18 33 Murakoze. Na urakoze cyane. Yego.